Nshaje none. Ntabwo wazi ibyabaye. Ariko uyu munsi habaye ibitangaza. Uri Israel? Ndi ariko y'umugabo wanje. Eh. Motivation speakers. Warize koko ndarangiye kugenda mbyemera. Urikumva? Ariko nibutse ijambo muzehe yavuze ngo ntugatete. Uyu wacu. His Excellence. Ntugatete. Uvuze neza. Excellence. Ubwo se nako kananira. Nako kananira mani. Nako ndinsiri kabigeze aho ngaho. Uburyo ntwari gare. Cyangwa nawe uri guhamagara. Mbanze nguha akagenga se. Ukazana imiteto. Ntugatete. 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 Ntare ngore. Nkamubaza ngo mbese mbyuke. Si wowe. Mbese mbyuke. Cyari uyu kubaza aho. Oya ni njyewe mbimubaza. Ese mbyuke. Uri igitega wa mukobwa. Oh, kuzi ko nta makuru ufite. Ese mugabo mwiza mbyuke. Kandi ndakona. Ubundi kuki bakumaye uri umusore. Ndiye muzaba mugenzi. Umuntu witwaje. Aratagira aranshuta. Ngo agenda nk'imodoka zibaze. Aranshuta kandi yaragiye kumutwaye. Yanze ko nawe ari kumubwira ngo reka muha 400. Senyisa ni menshi. Namwe ni ngwino. Ngwino twigende. Aramunyoherereza ko ntari mu butwari. Namunyarukanye mu manukana muri ya mabushye. Kibuno mpamaguru, kibuno mpamaguru, kibuno mpamaguru. Twambonye umugisha Rebecca, aka Florence Gakenye wa Peke. Florence Gakenye wa Peke. Ntabwo wazi ibyabaye. Ariko uyu munsi habaye ibitangaza. Nari Masaka. Ntabwo wazi ibyabaye. Ndino musabwe bubizi fresh kabisa Flash TV Be There to Watch tubazanira content zitaka zakataraboneka tubazanira makuru menshi nagiye tugezweho tubazanira impano zitandukanye tubazanira nano tarukanye mu bintu bye bitandukanye tujya mu buhanzi tujya mu myidagado muri rusange ariko tujya no mu kindi gice cy'ubuzima cy'abakunzi bacu by'umwari ko n'icyo bashoboye biteje imbere ute ese waho herereye byimeze bite ese n'icyo ukunda gukora cyane cyakubyarira inyungu ese wamugani nakahe kazi ushobora gukora kakakubyarira inyungu cyangwa sikaguza n'abantu cyane sinzi bavuze ngo nakazi kumunyagara kabaho ndi kubyara no umusista mwiza cyane ko kiri mutoya ariko ufite imbaraga by'umwihariko wambaye ijipo nako ndo umusista urumuke ndo mumeri na mitambaye nabonye bakoze kukubaza izajyamo one day umusista meze neza ndishimye cyane urakoze cyane kunyakira ehe Anga uru hazi? Ubwa mbere mageze. Anga weta ikagugu. Niho bamegeze ikagugu. Kaguru ubwa mbere. Ariko igakiriro gacuriro naho hakoreye. Hakoreye ukora gakishye. Ko ari amazu nayo batseho. Ukora ikiri umuyede, uri umufundi, uri umwenjeniyeri wari ikimwe make. Ehe. Ayo. Abanyumvise wowe kuyivuza nabwo kuyivuza by'akazi by'akazi Nose ngo dokaya akumva. Eh, ngo mwari numva. Uturutse inyuma. Umeze ute? Meze neza. Reka twe kuri twa ibintu byacu tugiye kwiganira fresh kabisa ukagira ku bintu byawe neza. Kazukabo rero bazikuza kuntu kagira nka gutya. Kataza kuza gufata amajwi yacu kayica kandi abanyarwanda cyane kumva. Ngiye tugiye kuganira. So, rero twe twimereye twiganirira, twishima, tukinezerwa. Zaza gucisha mongi twereke no kumunyenga kuntu gaza zimeze. Nawe ari kuze guheho kumunyenga. Ntabwo twase rabizi nawe cyane kabisa. Gusa mbere nabe namanza amenye amazina yawe by'umwari. Abanyarwanda nari nagiye cyo kwa nkuzi kuri ngiye wagutumiye ariko abantu abanyarwanda bashaka kuba batakuzi. Bya byiza mu muco w'abanyarwanda utangiye wibwira abantu ati ngiye twagurutse na gutya na gutya. Twagutse ura story za danje. Yeah, okay. Murakoze. Nitwa Mbonye Umugisha Rebecca. Aka Florence Gakenye wa Peke. Florence Gakenye wa Peke. Shaka uyu numusana ariko. Siko meze. Yadanje. Manzi ufite n'imirongo ariko mbere na mbere. Nawe abanzi mugira morale nzeze ko mutwaye abantu ubundi. Mugira bakubwira ibintu byine mbabarira mbabarira mbabarira. Akayimba ka twagiye naka yikunda ufasha nta kibazo. Nago narafutse. Mizi mugira ndagufasha nta kibazo. Subona cyo kwa kibazo. Eh ni pisco bafana ho muri ni yebe. Pisco bafana ho muri. Nyagasani Yesu abamenyere. Peace ku bafana bo muri. Ndetse ni mwe ari mwandemeye. Bado bado. Kandi boni yane. Kinyosora. Eh. Saza sha.
aramwemera se byadanje iyo niyo niba nyiruzi iyo nyine iyindi ni ya yago yago itwa ngo iki abataje none ntabwo bazi ibyabaye abataje none ntabwo bazi ibyabaye bari ku uyu munsi habaye ibitangaza babonye bapeke babonye Umuhabashimwe bitangaza. Ati yo ganira umutsi yo gana byo mwari ko tahera kuri banki. Bitangaza kugera hano. Iyi ni yanjye, ni yakazi kanjye. Nabisoma. Handitseho ngo Cooperative Tera Imbere Masaka CTM, nanyizo ni CTU. CTU yayizi. Ehe nayizi. Cyangwa nawe uri CTU. Oya. Je ndi nuzi. Uri nyi. Bavuze mu cyaje gihe. Ngwe. Kamonyo. Ora adigwe agatigwe jani monyo ndike ko sin city ngewe ushora kuba kagweje akagweje I akamonyo wunda kamonyo akamonyo ngewe kuno nabyumvise nasanze kimonyo ari umugabo w'imico mibi igweje no umusore w'imico mibi nasobanye imico mibi wayimuranye kandi basi yifita ariko nyarayo kandi uvuze ko utari city u no wihitiyem city u ni mu mutwe nabo city ugweje nyine Gwejo nyine no muje nabajangwera abantu bafite imico TV itameze neza ariko umuntu wese yabishatse yaba CTU kugitiki mu buzima bweke wa mugari aho watekewe nase ubundi kucyo bazo ngo wigakenye harya Florence wigakenye gakenye he yanuza muryabazira mushi muryabazira muryakadigi muryakadueri sawa ni mu Rwanda eh kamasaka oya kahe gakenye karere ka gakenye niyo turutse yego ariko narahabaye narahabaye ariko narahavuye to havuye ryari ndazenguruka havuye 2007 2007 biva kumaze imyaka 10 ingahe muri Kigali ehe navuye mu gakenye ndi kumwe ni wacu waje kwiga turimuka oh yes ni dukomeze turimuka tujye kibungo ikibungo muri kireye murenge wa Mahama ikibungo niho nigigare niho naritwariye niho narimenyeye ubwo ikibungo twavuye bitewe n'ibibazo twari tugize saza wanyu ngoni maze kumutwara muri kiraga utugana muri ubona amutwariye mu Kagera bwo dufite isambi igera ikora ku Kagera kurufunzo ajya koga ari kumwe n'abandi bana bavamo mbere wasigaramo ari gusezera iramwabiza ariko nyine ko bicyo gihe umusaza wa ubuzima bwa gatangiye gukora ni byo yatumye wigigare cyangwa na mbere aho usanzwe oya buzima bw'ikibungo kubera ko bari imihanda irambitse n'ubuzima bwa kuvoma kwahira gusarura kujya mu murima gutunda ibishingwe byose ni igare biva akazi wawe umukobwa wese uje gukora kakogana musaza wawe ngo yari maze gutwara oya musaza wanjye yarankurikiraga nubundi ni ngiye wagakora bako yari mutoye so aho tubwiye no ikibungo kwigigara urugamije cyo mbere n'amafuwa ngo kanige igare washaka gukora ikibundo byo ni ukuvuga ngo ngiye mvuga mvuka mu muryango w'abana 8 ni ngiyewe ndi umwana wa kabiri imbere yanjye hari musaza wanjye ubwo rero ni nge urumva nge na musaza wanjye nitwe twakoraga imirimo myinshi yo mu rugo kugira ngo dufashe ababyeyi kwahira kujya mu murima buri munsi kwirigwayo mu gatani mugoroba ntabwo byari byoroshye oya bari nk'itegeko keretse umukobwa cyangwa umuhungu wananiranye udashaka gukora naho ntabwo byagukundira ngo kubaho utazi igare ako nyine uva kuri imyaka rukiye muto ajya ashobora kugenda ko ushobora kwiga ukakora ibindi bintu byaguteza imbere ukaba nyine byose naranigaga bigaga amakanga icyo gihe nigaga mu ndumva na twavuye mu gakenye tugera ikibungo ne twa nahise njya mu wa kane ngeze mu wa kane primaire nakomeje ndiga ngira ibyo bibazo byabaye ngeze mu wa kabiri secondaire ngeze mu wa kabiri secondaire maze kwimukira mu wa gatatu ndagumye ndagwaza ngeze mu wa gatatu papa wacu we yakoreraga inaha I Kigali hano kibagabaga sara hirya ego niho ya kenshi yabaga papa n'umufundi na bugingo n'ubu aho tubiye ku mashuri tubwira nyine ego nabonye byanze ngeze mu wa gatatu ndabireka nsanga papa I Kigali arambwira ati ninze anyereka icyo gukora twari dutuye hari mu Kabarezi urahazi oya ntabwo mazi ni mu kahe karere ka Kicukiro naho ka Gasabo Gasabo wowe murenge si buriya si muri Bumbogora reba hano mu izindiro uramanuka ujya ku Kicumi hepfo yo ku Kicumi hari agasantere bita mu Kabarezi aho ni muri Bumbogo ubanza ari muri Bumbogo ababizi baza kutubwira so icyo gihe umaze kwagera nakaye kaze kwetse kuko umvugizi papa yarananye gucuruza ubushera
musururu eh uragasoma so bagiye kubyuka bana nabi ugatera gusarara ni myumvire ngo urakaba ugasara ni myumvire yewe uri gasoma ugatoye oya nukubeshya wari ukiyongera se cyangwa nari mbizi kubera ko ikibungo heraga amasaka menshi cyane umva twaranabukundaga cyane nubwo bwadukuye mu gakenye amasaka guhinga kweza amasaka nibyo byatumye tuva mu gakenye twimukira eh babaye bakungu muri gakenye mumva nako kirwe urwaho mutamuza ikibungo eh twaje dukurikira muri umuna wa mama eh wahingaga amasaka yeza cyane yaratubwiye ngo kibunga amasaka rera ngo ubushera ngo ni bwinshi musururu ni danje natwe tugenda tutarwambaye nyine tu nabone mama nkabona ahantu kuri imbaga zo gutwara gare banwe uyu musururu wari rukaca soyire rukacarara na nibijumba nukuvuga ngo mukabarezi papa hari ahantu yubukaga hafi aho ariko hepfo ya mukabarezi hari ahantu babumba amatafari ya munyu tuno dutoya hari hakorayo abantu benshi cyane bo mu gakenya yagiye abansabira isoko kuri akabazi neza ko nabo bakunda ubusururu bagendana ngo bacangamo nkajya ngo bacangamo buri munsi ari umusembo bagasinda oya nawe ikigage ko oya nanjye n'ubungubu ntabwo mu kigage nakimwe ndabucuruza buragenda mpamagara mama we yari asigaye mu ntana mwana ibura ntabwo uzi aho bibera rero ngwino makwereke ubwo nawe ahita avuga ati nanjye ninjye mwasize mu ntara ubuzima bwarananiye mwe mwifiriti njyewe ngo ibitoki n'amateke nibyo biryo byabaga ikibungo ati nanjye nshaka kuza kubera ko nari gucuruza narabonye amafaranga nta nubwo kwiga nongeye no kubitekereza amafaranga tugiye ku ishuri ndetse ngibagirwa ubu nagombaga kugera i Kigali nkasubira ku ishuri ariko ntabwo byari gukunda mama asigaye atishimye kubera ibibazo abayeho nabi ahubwo byansabye gutangira gukoresha imbaraga zanjye n'ubunabwenge mvanye ku ishuri uko bwaba bungana kose ndavuga ni kamo mbaya nzabaho nasa mvuze igiswahili wakigiye he aho waviremo ari uvuze igiswahili kamo mbaya se igiswahili se bwo umva ni ukuri none ibintu utangiye ikibazo ngiye mape n'amatsikarega yuvuze ko yabonse mbabarira wijya muri ibyo bintu rwose zaniye ariko twabigari twihuta ahubwo tukagamo twihuta ni gakeya na gake nako shida ni iki yavuze ngo shida za duniya ni ukuvuga ngo nimba ari ngo ni ibibazo byawe ceceka ibibazo byawe turacyarimo twiganirira by'umwihariko kuri gusa utwo n'ubusa ubu byasekeje iyo ushaka kuncanga cyangwa turabivamo so twikomereze uraje ugeze nyine aho ucuje umusururu ishuri rariretse nyine ko bitubwiye nshaka ngo tugere noneho uteruye gute igare nanone kandi urumva ko wari mu mafaranga menshi cyane imisururu urabakira wabonye uri i Kigali igare i Kigali si ikintu barabikora ari by'ubunyonzi birakorwa cyane ariko nanone umurongo wari ujemo i Kigali wari umurongo urimo amafaranga menshi ushobora kuba ari byo gutwara igare so ugeze mu igare gute yosasa twaragiye bwo natwe tugezeho nacuruzaga ubushera bwaranira bucuje buragenda mama azi i Kigali yarimuka aho twabaga araza dusanga i Kigali mukabarezi turahimuka twimukira ahantu bita ikayumba ni muri Bumbogo Musave akagari ka Musave yego ntiwacu n'ubungubu batuye ubwo icyo gihe cyose ntabwo igare narigendaga ariko nari nsanzwe ndizi keretse ko kundi kuribona bisanzwe ukajya akanyenga tu cyangwa se ukavoma utuzi ukeneye mu rugo ukatuzana nuko tumaze kwimukira i Kayumba i Musave mbese mbona akazi mu ruganda bita Gastrotech building solution mu ruganda wakoreshaga ibintu by'ibyatsi imashini ikabikandakanda hakavamo strawboard ni ikigo ku muntu utabizi strawboard uvuga ngo hari ibyatsi twakoreshaga bimeze nk'imiheha ibyatsi by'umuceri cyangwa by'ingano noneho imashini yari y'abadage ikabikandakanda ikavamo ikintu kimeze nk'urukuta cyangwa nka triplex ariko iyo ufite paseri twakoraga iyo dushaka umuntu yaregeragamo iyo ashaka nuko urwo ruganda narukozemo nshaka umugabo turabyara bibiri na cumi n'umunani
Ubuzima buracanganya udufaranga two twarakuyeyo umugabo wanjye yari yarubatse yarubatse akazu hari naho dutuyeho kwivi tuye kwivi mana tuye mu manegeka yacu ariko nayacu nabi ntabwo wowe ntabwo ubizi ugira gutya ukahita uzana gutya ukabira gutya Uri gukurura gutya se. Ndagira gutya wake. Tikabereza. So, mbumbu icyo cyose nuko akonye ni mwubatse nako mukodesha. Sibyo cyo muri cyo. Kirenze muri cyo. Na manage ka ariko na yacu. Oya nari. Na ha wine. So, mutangiye kubana. Ngerege nuragira aho nshaka kumva, nshaka kumva kwiye. Yego, ni niho ngiye kugera. Banza vuze nyivuze rimwe kumva ko tukuva. Ubwo twakomeje rasa twageze ku igare. Nari ngiye kuhagera urabona ko covid yagezweho kandi aho twakoraga twese byarahagaze umugabo wanjye ni umufundi wabyigiye barabita ba civil engineering ariko nta kazi afite akasa mutwa barakamushereza baramuha akazi ingose barakamuha urakamuha oya bari kubyeye baba aho ngaba nabo kureberega bangaba aho so bakinisha bangaba ingose afite na kashe kashe yiki muruza oya oya ya kwanza yo mu quantity survey aho Oko akazi karabuze ubuzima buranga ntabwo bwanze cyane ko ari ukuntu umugabo abaye fundi ba umwana mufundi arabwirwa nta burara iyo jambo rarize ndabizi kandi umugore nuko yabemeze ntabwo yaba yabwirwa cyangwa se ngaburara ubwo ngubwo yagumyaga yacanganya tukabaho gacanganya tukabaho nyuma umwana wanjye afite imyaka itatu mbona arakura umutoyo ko mfite abahungu babiri umwe afite imyaka icyenda undi afite imyaka itanu igihe yari afite imyaka itatu nabonaga kumusiga mu rugo wenyine atari sawa ageze imyaka itanu hafi ine n'igice ndavugana ariko rero byo kwicara mu rugo umugabo umuturiye ibibazo ibyo ari byo byose ntabwo biba byujuje ikinyabupfura ntabwo biba byujuje ubuziranenge ngo mpikingo niba utakimaye ngo ntabwo nongera kukwita sheri cyane rero ni ukuri bibangamira abagabo njye nasa nararebye mbona biri kubangama nibuka ko nzigare wiza kuvuga ati nutama ibindi ntabwo ukeneye kujya kukishyura iwawe nzinge mbizi ku bantu benshi ni nako biba binameze ntabwo nyine iyo akwatse ikintu ntukimuhe cyangwa ukibone nyine ubona atishimye ntabwo neza muri za gahunda ntabwo ntacyo bimutwaye pe ngapfa kubaza muri we muri za gahunda z'iki n'iki yazo ni nziza ariko kuzishyira imbere ntabwo ari byiza kandi baba ngo iyo shingiro ry'urugo none se reka nkubwire ngewe umugabo wanjye twarakonye kamwotorera umugore wanjye tujye tubeho nk'abantu nk'abajama tugiye kubaho nk'abantu bazi neza ko ejo cyangwa ejo bundi hashobora kuvuka ikibazo runaka nk'uko twakoranaga akazi kakaba karahagaze tutabyiteguye n'ubundi niko tugiye kubaho twabanye gutyo bakajya kubita hirya no hirya tukabaho umwana wanjye mbonye amaze gukura nibuka ko nzi igare nibuka ko yanshatse abizi ko ngenda ku igare ndavugana reka nigendere ku kagare wanjye nkagira ngo acacanga nkatwaraho amakesi oya ntabwo turahagera ntabwo kari akangaka waratiragaze utw'abandi nari naguze ka make amagare aba ahari guhera ku 40,000 kugera ku 200,000 ubona igare ukayitwara amakesi y'inzoga kurangurira abantu hari inzoga bakakwizera se bakumva ko urizi koko bakumva ko utari buze kubamenera inzoga burase n'abagenzi abenshi mbabona ari kuvuga ngo reka ngewe ndebe kafe kujyaho kabona nahitamo nyarukana nka namugeza ahubwo vuba vuba avuga ati ubutaha mani ijambo bari ngenza ngo usange hano aba ari weho ntego turakasa mutwe ubwo rero naragiye abantu batangira kunseka ngo uri gusebya umugabo wawe ngo ntago ari aka kazi wagakoze
ashobora kugenda ntabona amafaranga ashobora kuba yagiye mu kazi umuriro mu rugo suko byanze suko nakoraga ngo bidutunge ahubwo nakoraga ambwa ningira akabazo umugore wanyu mugenzi wanjye nagira akabazo runaka mite mutamo cyangwa se umugabo kuba yagiye umuriro mu rugo ugashira mpamagara wenda arahuze ngo arongo wampaye ngo umuriro ngo urashize kandi wenda narayifite cyangwa se nimana narayifite arahuze ntago bari sawa ahubwo uramutegereza agira mu kuvuga ati umuriro wari washize naguze undi aho namenye neza ko yumva nawe umutima wawe ukeye nabonye rero nge nyungu ndi kuyibonamo kandi nkabaho nkabaho nawe simbi 5000 kuri fone yanjye numva ni sawa kandi yewe kandi kuva kera nge nabo nigeze nkunda imirimo y'abahungu imirimo y'abakobwa preto niyo abasaba abakobwa bamwe bakora nk'iki nyine ino mirimo isanzwe y'abagore bakora irangwa mu bagore koze ibyombo izo n'inshingano kuvuga twikorera inyanya gutera sereri gutera dodo apana njyewe ndi yamenye ku mirimo y'abahungu gira gutya tubere amonye aha bigabereza Okay. Uzumwe ko koze ibintu biraza gutekerezaho. Saba turambwe digishega. Narivi. Ni kavuza ati umugore. Narivi. Enka nongere mwereke. Nundi musa ko atazanamenyera. Ni kuri kamera n'ibyo batewe ati we mwamubonye. Utazanamenyera. Dore. Aha, twageze kwigira dushaka tugere noneho. Muravuga ati noneho nagiye gutwara abantu. Tumaye twinjire mu muhanda, sibyo? Watangiye gutwara amakesi, watangiye kuvuga tekanwa n'abantu n'ubugiye mu kazi k'ubunyonzi, mutere n'usanzwe dukiye twinjira noho na kuri topic yacu. Tunagana nende twize no kwibuta tugiye rero ku musozo w'ikiganiro cyacu. Kora ko n'undi yewe. Na igare n'insanzwe ndize. Abone nikanye mitenge noneho kugira mbemeze ko babone nyine bajya ngo ndi kwirata cyangwa se ngo mbirimo ntabirimo. Ndavuga noneho kanye nshaka n'ibyangombwa. Mbone ko noneho ndi monese. Ndagira nshaka ibyangombwa ndakora. Muri cooperative bagiye rero bakugira guke. Oya hari nabandi bakobwa. Harimo nabandi. Barahari. Barahari ari kabuga. Barizi nawe. Bana ako na wundusha. Utazanagira ngo urandusha. Na wundusha. Ubivuze ati wowe ntabwo ndusha. Oya. Bura kuvuga umuntu ku bantu benshi ukavuga izina rye ntabwo aba ari byiza. Na burugu ushaka kubangamira umuntu. Bikomereza rate. Rero ariko Mani njyewe igare naryumaga mu maraso n'umfite inkovu y'ijana oya nuko ntabwo ndi gukara nayo hari umunyonzi ufase ahubwo abantu twara bashize barapfuye oya ni za kera upfa bangaye ubwo niza nta n'umwe nta manuka iri wakoraga apfuye abantu ntuzi ngo vijana nuka nk'ubunyane umvana nakurabure nubona uri kwiga ikinyabiziga kikagukubita hasi rimwe natanyerekanye yeho ntabwo mu mwobo nyine si wazi iyo kikukubise hasi ntabwo ubireka Cyo kigwaye neguza ahubwo. Siwe no wahera. Ubugiye kukimenya. Eh. Ariko nje ni kuvuga ku igare na kuri moto. Igare yawe turasi incujijana. Na 40. Utwaye umuntu se? Oya. Ndi mu kazi na nige nari ntwaye n'abantu ryangu byadukubise hasi. Kuhaguru kongera ukagenda. Mfite inkovu nyinshi n'ejo nari ndi ku moto igubita hasi. Ejo? Ariko nje nkunda mu buzima bwanjye nkunda. Gukomezwa n'amagambo yari abantu babashakashatsi cyangwa se nizamara amagambo yahindura ubuzima babita ni motivation speakers motivation speakers arize koko ndarangiye kugenda mbyemera urumva ariko nibutse ijambo muzehe yavuze ngo ntugatete uyu wacu his excellence ntugatete uvuze neza ngo makuru
Ugusa nako kananira. Eh, nawe darinde. Kananira mana nako ndinsirika bigeza aho nga. Kwibaza ati nugatete. Nago ari gukira bivuze. Hugatete. Mhm. Ikwivuza urakaye. Uje nawe uruza nari harahurizi uzaryumva uburyo yarivuze yari tsidagiye. Je ikibyo ndi kumuye n'ikibazo. Wahura n'ikibazo runaka mita nihu ndamufite muri telefone atwinje. Tangiye ngareba hari aho umuntu yavuze. Ngahumva nkusesengura nkishira mu buzima bwanjye nkakomeza ubuzima muzeyi yaravuze ngo ibiryo byagusigiye cyavuze ati ntugatete ntugatete ese nese nibuka n'ejo ndi kumwe na yago ako nabo yinjye mugura ko nakoze impanuka eh sinzi mpamvu ahubwo ukonjyana kure wowe ngiye wivuze so byivugiye ako ndose ko wakoze amahirwe nsi wowe sujyazanye mu zanye mu by'impanuka za magare bigomba kubona si impanuka za kandi ko najya mbeshya ngewe ino abintu amambye kubeshya kandi jo nubagwe kuri moto bwo araguye ahubwo maye ndi nkuru mukandi azo kubaza kwikomereza sibyo uwigaruto wanga iyo jambo rarize bazaje kwigisha ariko bone uwigaruto wanga ebe kuno nabaye yeswe yabonye uso byagenze bite kasi nabi mubwize wari kwitwa nako nayo wari kwitwa kwitwara abagenzi cyangwa kandi kwitwara kandi kwitwara ariko nibuka ko abamama benshi nk'abasirikare cyangwa abapolisi asiga umwana we anakunda burana kintu umuntu akunda nk'umwana we akamusiga akajya hanze agasigara atunzwe n'amata amashereka kamera akamirishaza kugira amashereka agende bitanibuka ijambo ngo ntugatete ndavuga ni nabyo n'imiti nayizanye mwene maze kuyinywa mu kanya akora kintu cyose agize uko akomeka gusa eh n'ukomera izisi usubona ko rikora neza nahise nkwa imiti ndavuga reka ngende ngende aho nari ngiye kugira ngo singeyo barampa amahirwe kangire ndi kunywa n'imiti ariko aha ngaha harakira mpita nkomeza ubuzima ndagenda kandi n'ejo bundi kwibohorana n'indi kuri stade hari ingingo y'ingenzi ivuga ngo kwibohora intambwe mu ntego intambwe mu ntego uri kubyumva ntago rero ari intego mu ntambwe intambwe mu ntego kandi ngiye rwose kuva Kagame yagera yaba ari mu ntara akavuga ngo mwabagore mwe ugomba kuba intare nge ntabwo naba intare y'amagambo mparanira ko naba intare intare oya ntabwo ari gutontoma ni mu bikorwa ntabwo gutontoma ari ku munwa nge ndi intare yo mu bikorwa ntabwo ndi intare y'amagambo kuba nari mfite igisebe nkavuga nti kabambaye mbayereka ngende uri ngo butare bwa na tonomye buriya kabaye ewe afite ibaraga byo rata tsale ka turike niko karabe so urono utangiye kujya mu kazi bazi tumvikane sibyo bagiye ku nyonzi wese mutonda ahantu hamwe yego yego ahungu barenga 33 ahanga cyangwa se 10 ahanga umukobwa cyangwa se babiri ndi nyanyine njye ahantu nkora njye nyanyine nkorera hafi yo mu rugo nkore igice n'umusore akaza undi mukobwa mugenzi wa akaza ati ndakajya kureba uyu mudamu uzi uburyo ntwari gare cyangwa nawe uri guhamagara mbanze nguha akagenga se nigera hirya uduha akanya na panda cyangwa njyeho njyaho wenda muravuga ibintu uri muravuga yakoze impanuka ejo murabyumva uwigaruta uwenga ntugatete ntugatete ukazana imiteto ntugatete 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 ijambo rikomeye rya kujya kumeza ubuzima ati ntare y'ingore kandi ntare ntabwo ari amagambo nari nibikorwa none no tujye kuganira turi kujya n'akanyenga munaje mu kazi ati ndashaka kumware urumva so ku buryo haje n'abagenzi babiri ubuze ko ufite muwawe oya keretse iyo umuntu avuze ati katukoreshe jenda jenda ntabwo tuba dufite abayobozi nanjye ndi umuyobozi ndi umusekirite ntabwo wari ubizi mani mbatera injuga akazi kacu ni yadanje kubita ihuku uranyishyura ngayo ubwo wowe inshuro zose naza kugukatisha ko nako nigira mu nzira
Nkaba agiye mu kazi nanjye nkendereye ubicane to buzamutoneze ni gutekeramo umwana se nk'igikoma cyane kwa twita ku mugabo wandi ukajya mu kazi kwanza nkamubaza ngo mbese mbyuke si wowe eh bazo bati mbese mbyuke cyane uyu kubaza aho oya ni njye mbimubaza ese mbyuke uri igitega wa mukobwa oh koze ko nta makuru ufite ese mugabo mwiza mbyuke kandi ndakona ubundi kuki bakumaye uri umusore wabamaye umugabo mugenzi wanjye akaba ariwe tuvuganira umugabo by'abagabo twe tuvuganira ibyo kunyonga n'ese ko ndi kukubwira ko umugore ari wubaza umugabo mbese mbyuke ukumva utabizi nyonge oya nyonga nyine mbese mbyuke yebyuka nkabyuka nkategura niba ari cyayi gihari nkagitegura ya den yamara kugenda nanye nkata nshaho saa sita nkabana agarutse so atwinjiye no muri akazi kawe by'umwihariko minsi ishize yago mwahuye mutubere kuri yago no minsi ishize ko tutagiye kumenya aho uhuriye na yago kubona ikiganiro cyagize ibintu binini cyane twabonye umusaruro byavuye mu kiganiro mwagiranye aho tujye tuvuge mwahuye mute no by'umwihariko ndako tujye no kumva ibyavuye mu byo mwaganiriye mba nkubwire yewe buriya nakoresha imbuga nkoranyambaga niyo mpamvu uri kubona nyine ndi koboyi iyo ndi mu kazi mba ndi koboyi umva nyine nkubwire kuva 2018 njye nkoresha imbuga nkoranyambaga nkoresha Instagram nkoresha TikTok iyo nyifunguye vuba ntabwo nayikoreshaga nyine nakoreshaga Instagram na Facebook na Twitter mbere nayo yagiraga ariko ubu nayo ngira ngombe banze mbanzwe nisaba bitwa guki Beki mbonye ni Rebecca abizi ko nitwa Rebecca Beki ni mu cyongereza mbonye nitwa mbonye umugisha hafashe nyine mita nyegeranye yewe nabanda gufollowinga Beki mbonye aho yere mu follow siyo Facebook yero sasa naho ni Beki mbonye aha kinjye rwose sasa rwo nyine social media zawe ya buri aho yere kana byose okay nengo mu byose wanjye yewe uri tsani byamamaza aha akenshi naba nyibinyamakuru byiza bigezweho byiza pana ba paparazi nyamakuru yabo ni nyine bitajya bibeshya nibyo ngiye mfollowing makuru ya buri munsi buri kanya angera ukaza wanzu kareba ho gatotera kaje oya ho ndi hose ngiye mba ndi online njyaho cyane cyane mu gitondo buri wese bashyiraho ibyasohotse mu nyamakuru ibyasohotse mu nyamakuru mba ndiho comment 20 iya cumi n'icyenda bari yanjye niko nabigenje ndabafollowinga abo nkunda bose mwunkurikira bose nuko nabafollowinze nka channel yiwe ya kuri YouTube nka
kanda subscribe kugira ngo ibyo ashyizeho mbibone. Niko rero na followings na yagonga njya mukurikirana n'abandi benshi ndabakurikirana ndangije ndabandikira namwe ndabandi namwe narabandikiye mana mbona murancubije benshi baranyihereye yago nawe yarancubije ngira ngo nabateka mutwe sha mana yanjye amateka mbabarira rwose wiyaye byo kuvuga impamvu tutatuganira ibi ngibi ni kugira ngo n'undi muntu ufite impano nk'iyo ko nawe wenyine ufite impano nk'icyo n'undi ufite impano mu ntara yumve ko wese aho waba uri ushobora kugira wifuza kugira kandi ubigize muhari cyane cyane impamvu uramukurikiranye mwandikiye mbona arancubije nandikiye gukimba ubyibuke mwamwarikiye guki kwa muntu umve n'icyo wamwarikiye ngiye ukura ko abantu bose tarya ko abantu cyangwa se abantu babura abantu biyubake nandika izina ryanjye naho herere nasiga amakanya nitwa runaka mfite impano iyi n'iyi nifuza ko mwazamfasha mwakabyara mwakagira inka n'abana nibibakundira muzanyitabe muvugishe mu magambo matoya ndi mwasenga mwategereze bamwe barangorotse abandi banga kumusubiza wajya kumukumva batanze ikiganiro ngo wiri guhamagara icyamamare nabonye mpfa guhamagara icyamamare ndamwandikira ndamwandikira kuri Instagram kuri Instagram ni insirimu nini y'abasirimu cyane imwe mwancubije na ya yarambwiye ati mba rero mwa mudamu ugomba kuzanye n'igare ryawe nkorera hano sinatibe ku wawe ahantu bita izere niho nkorera sinatibe nari mazi uba nanjye ntuye ku muyumba uzaze rero isaha n'iyi umunsi n'uyu saa munani narakubyuki ati igare ryanjye ndari hano ntabwo ryari iri ngiri ubundi byo rero nashaka ndari hanaguye ariko abukiye umuyumba n'ingutiya yaje iyi ngiyo urambaye na mwamina yawe nagira ngo kandi ntwara n'abagenzi mu nzira kabuga murindi 15 13 12 diri abamotari barandangarira amamodoka barandangarira kugira ngo ngiye kugwa mu modoka bakagira ngo bagiye kungonga nkagacacanga nkihuta kandi nkagenda mu kinyabupfura kuko nanjye mfite perime arinze amategeko y'umuhanda ndayazi nzi makeya ko n'ubu muri iminsi ngiye gutangira kwiga ujya Ariko nta muntu wamfashe ahubwo we yatangaga kuvuga ati n'ubundi arapfa
Urabizi ku kinyabiziga do ibihumbi ijo rimwe ikosa ritoye ugomba kureza uragira ikinyabiziga gita gita umurongo cyakugiye kuri borodire ipina y'imbere igerayo kandi nabaga ndi kwihuta ariko ntari kwihuta cyane ndakajyama ngira gute ubundi igare cyangwa moto yo gitaye umuhanda ntago ari nk'imodoka urirenge kukaza hano akagari kwagiye ko zere balance yee ari ku imana we ngiza amahirwe mbona riragarutse mu muhanda nahise mpagarara ngira gutya akagenzi nanjye gafite arambwira ati nta nubwo yababajwe n'uko twe tugiye kugwa arambwira ati wa mugore we uranarenze arambwira aho ni sawa mbaye intare y'ingore ndabikomfaminze ndihuse nahise mugeze aho ajya ndabanza ndicara ndaruhuka abantu ariko bari kunseka babo ngo ni ibigutiya byo mu gakenye ngo nta kintu yashobora abagore bo mu cyaro turashoboye turi na babi buriya buriya nta n'umwanzi wadutera nta n'umugore wo mu cyaro wajya wapfa gufata ku ngufu aya ni intwaro nazo ubaho ukazi ku buryo umwanzi ashobora kugutera ukaba watabaza wabanje kwitabara haranyishe natewe mubanguke usanga wamuzingarinze wamuyeguye n'akamangeri nyine tugakeye ariko urabona kubaho mu buzima ni akantu uzi ngo ni uko uri umugore cyangwa uri umugabo ntabwo ari sawa mana ariko n'ikigabo gikwiye ngo zikabasha gufata ku ngufu urumva abagore benshi bari gutaka ngo bamfashe ku ngufu ngo none ngo mfite ibibazo ibi n'ibi na siporo ziriho zitambuka muri rusange ahantu hose bashyizeho siporo ku cyumweru gusa inzu y'amateleviziyo nabonye nayo acaho neza siporo ngewe njyaho n'umugabo wanjye n'umugore wanjye tuba turi mu rugo tugasimbuka ka makeri tugatera akantu hano gakeya nyine ukagororoka ku buryo kanakurengera isaha ku isaha wa mugenzi hano namaze kuruhuka ndongera ndakaguserera ngeze sonatibe wabonye ukuntu baba bahuzemo imodoka naho haba hameze gutya abantu baranseka buri wese akanyamira ngo bagiye kungonga kandi nanjye ndi kukajyana rurantinga kwa kundi nagutwaye imodoka itambuka mfata feri nayegera imbere mfata feri ni ku nyine bugenda muri ambutiyaje mvuyeho yago muhamagara arambwira ngo ntago mpari ndabibonye nka saa munani n'igice ntago mpari ndaboneka saa cyenda ndavuga ni karabaye umuziga yaba akazi ndatashye noneho uyu waranyemeje naba n'utaranyitabye naba n'utaransubije mva byarambabaje
byarambabaje arambwira ngo tegereza saa cyenda akagarekanye ngatera hariya niko abantu bari kundeba bazi ngo ndi kinyacyaro cyayobye cyataye umutwe samana we nanga kugira umuntu mvugisha abantu bose baramvugisha ngaceceka nkabihorera naye mbafite utuye kuteri ese ntwambara cumeka n'agatelefone njya kumva aka radio gakeya iminota irageza saa munani na mirongo itanu ndamuhamagara arambwira ati ahita anyohereza nimero z'umuntu ngo andangire kuko ni bya bintu banza ari sawa cyangwa se nabatekamutwe akagari kanjye ndakagumaho nashaka kuzanaho ibintu byinshi araba ari kundeba mu isura itari yo ndamwereka ko tutiganye ndagiye ndamanutse ndanayoba urabona ahantu ajya ahantu akorera reba ukigera muri rompu wa muhanda wa hano uturuka gutyo niho ubundi baca yewe rero namanutse njye gutambikira nko kuri kiriya giti kiri ahakurya ndahindukira gutya nagezeyo narushye mpageze sinahamusanga nanjye ngoma ku kagare niyo mpamvu ikiganiro cyabereye ku igare ndarigumyeho gutya atari inyaka nkasitaha ndi kuririmba urwo mbonye ngiye kubona mbona araje yesu we kwiyakira byarananiye akantu kanjye kanaciyeho akantu akavidewo kanjye kaciyeho akigera aho ngaho akinyakira kuri mikoro namuyambiye imosiyo ziranyica ntekereza umunaniro wose mfite ntekereza mayindiseti nari nageze ku kuntu ngo ari ubuhemwe n'ubwambuzi n'ubutubuzi mbonye ari we imosiyo zirandenga ndarira ariko nyine abantu babonye barabivuze uko babishaka ariko ngewe buriya icyumweru iyo gishize nta n'umuntu uri kumumeka mba numva mbabaye bamumetse mba numva arisa kuko n'ubundi ngewe nasetswe kuva kera nasetswe kera kandi ntabwo abantu baba babizi imana reba ngewe 2018 nari migagatiriya turuhane i Remera kuri tiriyaturo urazizi ari abahungu umunani nanjye wa cyenda niyo mpamvu ngiye kuva kera imirimo y'abahungu ariyo nisangamo sarima yari ahari uriya mukobwa usigaye usifura yaraga ahari ari gukora siporo ariko agira nyine ibintu byo kutavuga kandi akavuga amagambo menshi akunda gukora siporo ari wenyine ariko yabaga ari aho ngaho 2018 reba hariya usohotse kuri cya kigo cya polisi imbere yaho asuze ko hari amarembo hari ahantu hari akamanuka gahagaze kameze nka gutya ahantu twabaga dufite amagare tuyahatereza abahungu bakayahatereza nanjye nkari hatereza rero nyuma nibwo nisanze muri ibi ashimira yago yaranyakiriye shamana ntabwo nabona ikintu mwitse usibye kumusabira umugisha ku mana ibyo mwaganiriye cyangwa se postinga nyuma yuko bari gushyira ikiganiro nyuma y'umunsi umwe yavuze ati ndashima imana ko Becky abantu mwakunze ibyo twaganiriye kandi tukajya turimo gufasha mu byo bamufashije twakusanyije miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda twamuboneye igare rishyashya ni iri ngiri moto igiye kuza igare ni iri ngiri harandana nawe akaryerekanye ejo nari ndi kumwe na yako ntabwo duhinga iyo bari kubibona urabona ko ari igare ryiza cyane nanjye ubyicayeho ni kumwe irindi nasize mu rugo n'irishaje rirahari ufite atatu bamaze gutera amashyashya uwo mufatanyabikorwa wanjye ukorera muri kigali heti yamaye igare rishyashya ariko anyambwira n'imigambi bamfitiye ndanabashimira cyane sinzi nimba kubavuga ntacyo byaba bitwaye bakorera muri kigali heti bitwa ni zironayiza limitedi bigisha ibintu bijyanye n'amategeko y'umuhanda onurayini nanjye ngiye kwiga nabikubwira mfite perime ariko ngiye kwiga mbanze nshake a ariko nongeye kwihugura ku mategeko y'umuhanda abanyonzi bagenzi banjye nabo bige bajye bagenda muri kaburimbo batumye badushyira saa 12 kandi kuba twavuye mu muhanda kandi twagombye kuvamo nibura saa moya saa 12 bagenzi babo baba bakirimo amategeko y'umuhanda nimara kuyamenyera neza mite nshaka perime ya a wanyemereye moto ntabwo yari yayima ariko amafaranga narayabonye ba diyasipora b'abana beza ubundi mu kejuru umaze gukusanya nk'aha ngaha ubu ngubu ntabwo mbonye ako
Ahubwo yabakoze kuvuga amafaranga. So natwikwihuta no dusanga bwana kumusoro cyane cyacu. Ugiye muri ikigaro cya ikigaro kwanye na yago. Ngabindi tatatu tumaze guhindura ku buzima bwawe nibwo. Cyambere mwakoze nyine kuba ugiye kuri kamera bwa mbere mu kiganiro muri tatatu uretse kwa ramonye gare. Ikintu kingenze. Nabonye urukundo rw'abantu. Yesu kandi biyubashye abantu bafite ikinyabupfura. Ngiye naguciye mu duvuga saa munani z'uyu munsi z'ijoro. Umuntu yamamagaye n'uguhuka Imana ari igicumbi nuko izina rye naryibagiwe. Arambwiye ati njye n'umugore wanjye twari dukangutse. Ikibazo ni uko bampaye umusore. Umugabo wababyumvise. Twari dukangutse tureba ikiganiro cyawe. Yavuzwe yamamagaye saa cyenda. Bakangutse nyine. Ndabyumva. Mana yanjye kuko ngewe muri telefone nijoro ndayubaho ntabwo ngewe ngewe n'iretana nabonye nawe ushaka ko nyiyongoza ariko reka ntabwo ngewe n'iretana n'abandi bagabo sibyo umugabo wanjye ni byose byose biba byose byose ngewe nubaho umugabo wanjye ngo nabyutse ndamuhamagara nka saa cyenda n'igice arambwira ati mva ni ubwa mbere ngiye ndi umuhinzi ntabwo mbona umwanya wo kujya kuri telefone ahubwo ni ubwa mbere ngiye kuri telefone ndeba ikiganiro ndakirangiza kenshi tuba tuzi ko ari ibintu bidafite 12 none ngiyeho ikiganiro cyawe turakireba turakirangiza n'ubundi kumwe n'abadamu gusinzira biranga tutaguhamagaye ni izina ry'Imana aherereye igicumbi ntabwo nibuka ukuntu yambwiye yitwa yambwiye ati ejo nzakoreza igiceri cy'ijana cy'amayinite ijana ana yanjye mbega urukundo bivuze iki kuri wowe bivuze iki kuri wowe nyine gice cyakutubanze tumenye rwose ibyo amafaransa amatemu inama ubuzima sibyo dukenera abantu ngewe nabonye abantu aba diaspora muri amerika muri amerika amaze kwagira nk'inshuti nka 20 kandi wari wabona umuntu wo muri amerika guhamagara akavuga ngo nta mafaranga mfite iyo yaba atayafite ariyemera akavuga ko ayafite ariko ngewe baramamagara akambwira ati nkuko nta mafaranga mfite ariko ndi ku ishuri nimvayo nzakoreba nibi nta gukozi kwari kwapfa nta muntu hanze ujya upfa kubwira umuntu ko nta mafaranga adafite ahubwo akwereka akwiyemeraho hari n'uwayiyemera arambwira ngo ndi mu muhanda sha ngo agiye kumuhumbi 600 mpamagara yako noneho harahiye harakongotse ari umumaye 600 arambwiye ngo ni nihute mu rugo yamenyeze mu rugo ngo igare nisige mu kazi ngo emosiyo zitamfatira mu kazi ngo shamana aka kagare narakacumbikishije n'udufaranga yamaze gukorera n'utega mu moto ngeze mu rugo aramvugisha amvugisha nk'iminota 30 umeze utemeze neza nakunze ibiganiro byawe nyine atangira kuvuga ngo ngaho se ngo kora ku ibere turebe ngo ahabwo tutari kumwe se ngo zamura uwo mupira w'umwana wambwawe nawe se mbimubwire namwe izo mfashanyo zawe ugenda zifasha abiwanyu sinzapfe nkawe akugira mpfe nkawe nzakora bimwe ibyo ngibyo ntabwo mba naragiye mu muhanda ibyo ngibyo bari bagombaga kubikora bari bahari 600 namwe ntabwo ndingegera utazumva ngo ndi umunyonzi kazi mfite umugabo umbeshejeho mfite umugabo wanjye mfite n'abana mba ni wanjye ntabwo mba muri nyakatsi cyane muzamureye isukari mubwira n'amagambo atakekaga ndamwubahuka byadanje ariko muri rusange nabonye inshuti se nkasoza so ubonye amafaranga byumva imishinga arimo nyine kumva ko udafite no kuza kuba mu muhanda ari umugiye ushaka perimi nyine kugira ngo niba ushaka izindi perimi kugira ngo ujye mu muhanda n'ubundi kuko abategeko mu muhanda ushaka kategori A ushobora ushaka n'izindi aho usanga ataho ngaho ayo mafaranga y'imfashanyo wagiye ubona ubu hari imishinga watangiye kuyakoramo n'umuryango wawe n'urugo ntabwo turakoramo nawe umushinga wundi twe twawukoramo ko ndi kumva ibyo bintu utambimbazaho kubera ko iki ni iki abanzi bararunze oya nari tuzabigana mu gikari nta kibazo byaho so twihute none icyo wabwira abandi bakobwa bagenzi bawe abagore bagenzi bawe najyanye n'umwuga ukora nyine no muri iki nyine kugira ngo nabunge tinyuka urashoboye niryo jambo ry'umunsi ntutarigenderaho nguzahara ngo uziri gusaba tivuga tete sha umva cyakora ngiye musaza ndamwubaha buri gihe ngiye kugira ikintu mvuga mpita nibuka ijambo amagambo yavuze hari ahantu hari akavido kaciyeho ayambaye igisirikari akubwira ngo niba ufite isoni zo guhangana njye ntazo mfite nzabyikorera njye rero nanjye rero nta soni mfite zo gukora akazi ngo nuko bari kunseka njyewe mwabagore abagore benshi njyana babona duturanye abagabo babo bamara kugenda shoyana muhahe imana
ariko twa tuntu yifuza ko tukatinya kubwira uko tinyuka kubwira umugabo ngo abaho nge simwe nzoga akabagore n'icyo bona bazimwe ariko ntiyatinyuka kubwira umugabo ngurira inzoga ngurira iyi ngurira iyi ntabwo yabitinyuka umugabo yamara kurenga irembo akave akahera mukabarava mu kandi asanga gutya rukunda abapapa bajya bicara bagakora crowd bibi bari kwiganirira bishimye bameze neza uko yarangiza batangira kabenderanyaho batana mutumi batana muhamagaye akabikira n'ibiganiro agatangira akavuga amagambo ya hehe akabiyamburishwa ubusa akayabahenera akabazunguza hamabuno ibintu nyine bibatwara ubwenge kugira ngo bamugurire amayoga sha umwe mugore koko wenda ngiye ntwari gare kuko ari ryo riba mu bwenge bwanjye cyangwa se ari ryo nkunda wabura imana hari abamama benshi bacuruza inyanya kandi banunguka mana aza akakubwira ati ngewe nagiye saa nawe ngo byamvunye nagiye saa munani nagiye saa cyenda z'ijoro ariko nakoreye bine byanjye saa yine akaba yageze mu rugo niba ari ryo cupa karituma karinywa cyangwa se bashaka no kurisanga ku kabara karisangayo ariko akiyubaha umukobwa muzi abakobwa ibyo ni inama y'abagore sibyo ni ugushaka ikintu akora kimukemurira twa tubazo tutoya utitaye ngo umugabo wanjye ngo arakize ngo nzoze inzaro umugabo wanjye arakize ngo nzitotobeka ngo natabima ngo nabazanye kumwita sheri ngewe ntabwo ari uko mbibona ukwiye gukora ka kantu gato uvuga ngo urasuzuguza umugabo wawe hari n'abagabo benshi bashuka abagore babo ngo wigire ikintu ukora sheri ngo wigire ikintu ukora ariko iyo ugeze mu bibazo cyangwa ukagira ikibazo nibwo wibuka ko abana aribo babirenganiramo umugore we ahita yigira mu bisaza ibirwaye sida bitazigwaye akabyahukamo abana bagasigara bari kurindagira ariko ngiye navuze ko mu gihe nyihumeka ishema ryanjye ari umwana wanjye reka nkushimire gusa ijambo masobanuro 33 gusa masobanuro 33 ni iki wabwira yawe reka muri kamera noneho bimubwire hariya muri kamera zo mubwire kumwe na Amosi sibyo yago ni umukuru agufasha arabizi ari niwe kwiye kujya ingo reba hariya noneho ikintu ngusaba ikintu ngushimira yagopondati uri imfura uri umwana mwiza imana izaguha imigisha myinshi izagukubere karindwi ka mirongo irindwi izanga abakwanga izavuma abakuvuma mana yanjye yo mu ijuru uzagumye ufasha abana uzagumye gufasha abapfakazi n'imfubyi imana izabiguhembera kandi ijambo ryiza ikintu cyiza ni ugusiga inkuru nziza ku musozi aho wanyuze ni ukuri ko imana ndamushimira cyane ni umwana mwiza ntabwo yirata ntabwo yiyemera n'abandi ba sitari suwejo umugambi yawe atera nkwikiriza ndetse indirimbo nge ngiye nkwikiriza tugenda n'ibyo bya kwa gatari gusa ndagushobora utangire cyane ngiye wowe utangire ndikiriza ngiye ntabwo mba nzizi neza nzi indirimbo imwe gusa abataje none oya abataje none niyo irimo ubuhamya abataje none ntabwo bazi ibyabaye ariko uyu munsi habaye ibitangaza nari masaka ntabwo bazi ibyabaye ariko uyu munsi habaye ibitangaza habaye ibitangaza ni wowe muzehe wacu tengamara wowe mubyeyi wacu tengamara reka mushime cyane beki wakoze muri cyaro twakoranye cyiza cyane twifurize umugisha ndakwifuriza amahoro ubuzima bwiza bw'umuhanda imana ikurinde impanuka imana ikurinde abanzi bose kuko imana iguhereza inshuti nziza cyane imana ikwereka urukundo imana iguhereza ubwenge imana iguhe perimi imana iguhe porovizwari imana iguhe imodoka izabwo byose yifuza mu buzima nziza kuzagaruka gutanga amashimwe aha ngaha murakoze cyane jama murabibonye mwayibonye akira ya mbere intara yo mu bikorwa mpamvu yo mu magambo see you next time guys first tv bwa rujya shona akagaruka be there ciao ciao